Nyuma y'imyaka 22 mu Rwanda hahagaritswe Jenoside yakorewe Abatutsi, uburwayi bw'amaso ni bumwe mu bukomeye bukibangamira imibereho ya bamwe mu bo yagize incike cyangwa abapfakazi. Ni uburwayi ngo akenshi banakomora ku bikomere bya Jenoside. Muri igufwa ry'inyuma bankubisemo ikibuye, bateruye ikibuye kimeze nk'urusyo barakinkubita igufwa riratebera. Nikubise hasi, sinzi uko nahabyutse, sinzi n'igihe nahaviriye, ku buryo ari naho niyo njya kurwara uwo mutwe numva hahagurukamo ikintu cy'umuriro, umuriro akaba ariho uhagurukira muri rya gufwa, nkarwara umutwe wo mu bikanu w'inyuma, nkarwara n'uw'imbere imbere, ubwo nkatangira nkokerwa mu maso. Rero ndi umusomyi w'ibinyamakuru, n'imuhira uhageze iyo abambazaga ugeze imuhira nabikwereka byinshi, nkunda gusoma. Rero ubwo rero nkabazwa no kudasoma, ndwaye amaso sinasoma, kandi noneho nta wundi tuba tuganira mu nzu iwanjye, ni jye jyenyine nganirizwa n'amaso n'ibyo nsoma. Ibyo nsoma, iyo nsoma mba mvugana n'abana ntagira, iyo nsoma mba mvugana n'umugore ndafite, iyo nsoma biramfasha. Gusa birashoboka ko aba bafashijwe bakira, imibereho yabo ikarushaho kugenda neza, nk'uko ubuhamya bw'umwe mu bayavuwe mu mwaka ushize bubigaragaza. None ngiye kubona mbona ntangiye kunanirwa gusoma, biranyobera, ariko mu gihe nkibirimo nibwo twabonye ubufasha bwo kutuvura amaso, maze kubona amarinete nibwo natangiye gusoma, nibwo natangiye no gukora neza ibyo nkora, kuko nkora imirimo yo kuboha, ntushobora kuboha utabona. Ubwo nyuma yo kubona amarinete noneho mbasha gukora neza akazi kantunze. Kugera ubu umuryango Avega Gahozo wita ku mibereho y'abapfakazi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nturamenya imibare y'abanyamuryango bawo bafite ibibazo by'amaso, ariko wemeza ko bahari, kandi ngo usibye kubiterwa n'ibikomere bya Jenoside hari n'abarwaye amaso kubera ubukure, abatishoboye ngo bakaba bagikorerwa ubuvugizi. Nyuma yo kuvura abasaga 800 mu mwaka ushize, Vision for Nation, umuryango w'Abongereza utanga ubufasha mu kwita ku buzima bw'amaso, ugaragaza imiterere y'uburwayi bw'amaso bwugarije bamwe mu banyamuryango ba Avega batishoboye. Nk'iyo dufashe umuntu tugasanga afite ikibazo cyo kutabona hafi cyangwa kutabona kure, tukamuha indorerwamo, indorerwamo ubwazo usanga aba bakecuru, ngira ngo mwabonye ko benshi muri bo ni abakecuru, ntabwo ashobora kubona nk'ibihumbi 50, ibihumbi 60 bigurwa indorerwamo. So iyo afite ikibazo cy'ishaza, kugira ngo kibashe gukemuka uhereye mu ntangiriro kugeza arangiye kuba gukorerwa surgery, bitwara amafaranga akabakaba mu bihumbi 80. Uhereye mu mwaka wa 2015, mu minsi 100 yo kwibuka, umuryango Vision for Nation uvuga ko uzajya uvura ku buntu amaso abo Jenoside yakorewe Abatutsi yagize incike cyangwa abapfakazi kandi batishoboye. Abasaga 1000 nibo bateganywa kuvurwa muri uyu mwaka.